N'abantu. Bakize. Arapfuye. Yapfuye. Mukecuru. Arapfuye, yewe, tabara, tabara tukagenda. Mukecuru apfuye? Eh? Ninde upfuye? Ninde upfuye? Mutesi. Kuki? Arapfuye, yewe, waje tukagenda ruga. Bi, umva nkubwire rero, umva nkubwire, umva nkubwire. Narakwiyamye guhora unzanira ibintu bye by'amakuru y'ibihuha, ibintu byo kumbeshya beshya. Mutesi apfuye ate? Ntitwari turi kumwe? Ngo mama musanze mu giti yimanitse. Mutesi? Mutesi nyine. Ahubwo wamugize ibiki? Si we mwa muri kumwe? Bi, None dore umva, baramusize. umva. Mutesi bigenze gute? Nyine Mutesi ariyahuye. Nanga ibi bintu byawe byo kuza uhora unkinisha. Mama. Akiza umugozi yiya none agiye no kuryama, ryama neza ukaryama igisura umugore utwite aryama aryoha ukaburirwa wagira ngo aguce mu kanwa ugacibwamo n'impiswi. Wowe uraryama ugaramye ureba aho inzu igeze. Kamama tw'amahiri ugize Imana ngo ukuye mu mugozi, none ngo ni ngwena ntayo nguhaye, n'ubundi nta cyiza kikuriho. Uratinyuka ukaryama ugaramye, uruzi umwana asigaje izuba rimwe ngo agusohokemo, ugasohoka mu irimbi. Nantera iseseme. Ariko hoya nkubaze, uretse kuntuma amazi, uretse kuntuma amazi, uretse kuntuma amazi, heguka njyewe nkubaze. Oh, okay. Wenda umuruke cyangwa aca mu kanwa, cyangwa aca mu kanwa, ariko nkukuye mu mugozi. Ariko mute, buriya wari ugiye kwinaganika muri uriya mugozi ushaka iki? Wowe wari ujyanywemo n'iki kugira ngo bamfunge? Ayiwe yehe, ye do ntibamfunze rero, uramwaye, uramwaye. Simayendeka nkipfira koko n'ubundi ko numva maze. Waretse se aho kugira ngo uzicwe n'umugozi ukajicwa n'inda? Ujye uza uvuga ibintu wasubiramo. Mutesi se yiyahura? Mutesi urabona abuze ubwenge bwo ku buryo yakwiyahura? Mama musanze mu giti nyine yimanitse, agiye gupfa. Wamwiboneye se wowe? Iyi namubonye nyine, namubonye n'amatama yabyimbye. Waza ukajya kumureba. Wagira reka kuba igicucu. Ubundi wamugize ibiki? Wese umuntu wapfuye amatama arabyimba? Hmm? Nese ubu ubundi umusize he? Nyine yari agiye gupfa, nabonaga afite akuka gakeya, musize mu rugo, mama yamuzanye. Ubwo nese usize umuntu ufite ikibazo ugenda wirukanka ugiye he? Nyine nayinjiye kukureba. Nese wari uzi ko turi buhure? Mvuye iwanyu barambwira ngo wagiye. Waje ukajya Reka kumureba. nkubwize ukuri, niba ari imikino uri kunkinisha, akaba ari utuntu wapanze ngo sinzi icyo ushaka, ni icyo ushaka, niba ushaka ko nguha amafaranga cyangwa iki, nta na kimwe kiri bukunde. Ibyo mikino yawe nta kintu na kimwe iri bugufashe, kandi ureke na nigenda. Si ukubwa mbere nakubwiye ngo aratwite, ukambwira ngo ni amagambo yanjye. Ntiwasanze atwite impanga? None reba n'ubundi akubwiye ngo ariyahuye, none uramusize. Nese kumbwira ko atwite None se? Ntuwongere no kunkora mu bwonko, sibyo? Ntiwongere kunkora mu bwonko. Ni akazi kawe rero, niba ushaka kumusezeraho ukamubona ubwa mbere n'ubwa nyuma, nushaka uze tugende tujye Mutesi kumureba. ntabwo yakwiyahura. Sawa. Ntabwo yakwiyahura. Njye icyo uko turi no None gutinda ngiye, njye nigende. Umva, reka nkubwire, uko turi gutinda hano turasanga yanapfuye. Waje basi ukamusezera. Nese kuki mutamujyanye kwa muganga? Nyine nuse ninde wamuterura akamujyana? Ibi biko biruta wenda bakanavuga ko wowe wicwe n'indi ubyara, aho kugira ngo ujye kwicwa n'umugozi, kwicwa n'umuniho. Wicwa n'inda nta wamfunga, bavuga ko wapfuye ubyara. Ntaho bihuriye no kujya kwicwa n'umugozi. Muntu muzima ufite ubwenge utekereza neza, ko nari ngusize hariya, wari ugiye mu mugozi gute? Nicyo ndi kukubaza. Byose. Mbwira ikintu cyari kiguteye kujya kwinaganika. Hariho uwacu wapfuye yiyahuye. Mama, numva maze kurambirwa, ndeka nkapfa koko. Umaze kurambirwa se n'igihe wakubwiye ngo ujye kukamanika, wajyaga kukamanika se uzi ko utazabona? Yayiwe yewe, waranuriwe nyine, shenyereza. None ngo ni nguhe amazi yo kunywa, ngo nindeka wipfire? Ihumura, itonde, geze ubwiyo. Ubundi sozi ko izagusiga amahoro. None ubu uvuye mu mugozi ujya no kuryama ugaramye. Umuntu utwite inda yishigaje izuba rimwe aryama agaramye, kagaramira ubusa. None ngo ni n'amazi yo ntayo nguhaye, n'ubundi nta mpuhwe ngufitiye, urumva? Urabona ngufitiye impuhwe. Njye nzabona ubu nabwagura, niba ari ukubwagura, niba ari ukuryama. Yo, ah. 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 Yesu. Oh. Ah. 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 Ko ari wowe nabonaga ufite imbaraga uri bumfashe. Uryagare, banamushyira no ku igare akagenda. Ntabwo nabishobora nyine ara Ubundi umaze iki mu buzima? Uretse Umaze iki mu buzima? Uretse Umuntu yiyahura, mushiki wawe yiyahura, wowe uri hehe? Uretse kurya konyine se. Nyine mushiki wawe yiyahura. None se si wowe mwari muri kumwe? Ni akazi kawe. Ari mu rugo. Njye ngiye Muri mu rugo kugendera. cyangwa mwamujyanye Ari mu kwa- rugo aryamye, musize musase agakeka yiho aryamye. Ari kumwe nande? Ari wenyine. Umukecuru se ari hehe? Umukecuru nawe yari ahari, ariko ari kugenda agenda agaruka, agenda agaruka. Mutesi agize ikintu aba. Njyewe reka nigendera rero. Mutesi agize ikintu aba bi, dore ibintu ndabikubwiye, mbikubwiye mpagaze hano. Mutesi agize ikintu aba. Ahubwo wowe Mutesi agize ikintu aba, si wowe wirirwa mukururana ngo murakundana? Sinakubwiye ngo muteye inda ukanga? None dore utumye niyahura. Njye ngiye kwigendera, nutaza ngo umutabare ni akazi kawe. Icyo nzi cyo birakureba. Tugende, tugende, tugende. Nyine tebuka. Umusirikare ndamusiga rwose. Uyu mwana yari ibivumvuri. Sinakubwiye ngo ntukomeze kuryama ukaryamira igisura? Ntabwo wari untumye amazi pfo, ntabwo uhura ate ufata agafatwe na mene wenda uracyavuye, ariko aranywa nk'inzoka yameze igikeri. Ariko njye simpamya ko uyu ari n'umwana. Uyu ni umwana, uyu ni umwana. Wumva akirana, wumva akirana, wumva naga imigeri mu busa bwawe. Rahira ko utazabyara urutambaro. Angatwa si byo, angatwa n'isubizo y'igikombe. Yenda henga henga. Urakoze. Urongera kuryama nyakuryamira igisura. Yego, ntabwo nongera. Icazwa neza, urambure, ntajya kunkorera ishyano. Ubundi nta n'abajyanama b'ubuzima baba hepfo aha ngaha? Wamanutse ukajyayo, ko nduzi uwo mwana ndeba ajya kuguca mu kanwa? Eh? Oya, nta kibazo mfite. Yongera gusanga uryamye nyakuryamira umuruho. Ubu buhiri ndabugukubita ujyane nayo, nturebe ngo ngukuye mu mugo. Ngindaya muraho, nanjye mani ndaho. Biteze ku magare kawe numva nkibyumvira. Ese bite byawe? Uba wigize nuze wowe, urabona upima ibiro bingana? Afise mukobwa ntabwo twaye icyo. Ukobwa ubuheri cyangwa ukobwa intera? Ndavuze ngo hagarara. Ubundi nkawe vipi zawe? Vipi ziki? Urifuza iki? Wowe urabona nakwifuzaho iki? Wandaya ese we, kubera icyo wabaye indaya urakana? Njye rero hari igihe nkugirira impuhwe nkabona urakana, nkakwitegereza. Ceceka mbanze mvuge. Nta muntu ujya uvugiramo. Ndakwasa. Ushobora guceceka nkavuga? Ushobora guceceka nkavuga? Ushobora guceceka nkavuga? Ariko ubundi Mahoro baramukubwiye, cyangwa uzi ko ndi Mahoro wa wundi wa kera? Florence, cyangwa uzi ko ndi Florence wa kera? Eh, Florence Fofo. Hey! Indaya, indaya Fofo. Ariko uzi ko hari indaya nzi nkuru koko yitwa Fofo? None nawe wayifatiyeho icyitegererezo. Umva rero nkubwire. Ntabwo ndi buvunike mvuga byinshi, kuko ubundi nta nubwo nyamvugana n'indaya kubera ndi umunyamwuka. Ikintu ngiye kukubwira cya mbere, mwiyamye kuri Claude. Ndeba hano. Nimba waragiye ukazana uburaya bwawe bw'i Kigali, ukaza ukajya ugashaka kubwigisha Claude ukaba umuraruye, ndakwiyamye, nongere nkwiyame. Ese ujye ugenda ceceka mbanze mvuge. Oya, reka mbanze nkubaze, kandi sibyo? Ndaguhonda. Mbere y'uko uvuga ngo nagutwariye Claude, wajya ubanza ugahindura n'ako kajipo uhoramo, ako bitambaro, sinakubwira. Urongera kunkoraho ndakwasa. Kuko rwose uri kubona ari iki? Uri Ndagukubita. kubona ari iki? Ndagukubita. Mpa inzira nigendere. Hagarara hano, navuze ngo hagarara manze mvuge. Ase ubundi uri muzima muri uyu mutwe Ah, wawe? no. Uri muzima? Umva, ndakwiyamye mukobwa. Ubundi Claude yakubaye nk'icyapa, ko ubundi Claude ari njye akunda, ufite ikihe kibazo? Ubu se mu mujyi wabuze abagabo ujya kwishinzaho ku buryo uza kwishinza kuri Claude? Ahubwo se muri iki cyaro wabuze abayede wishinzaho ku buryo uza kwishinza kuri Claude? Claude Ubundi se ari njye nawe atagukunda? wamenyanye na Claude mbere ninde? Ariko Iyo mwana abagukunda isi ntabwo n'ijuru. wagombye kuza umugaritse mwana untera Ariko umwanya. se hagarara. Ndakwiyamye. Nakubwiye ngo hagarara hamwe tuvugane, kutari burenga aha ntabyemeye. Uri mu biki? Ndavuga vuba nigendere, mfite ibintu byinshi byo Uramvugisha se? Nshatse nahagarara nkanakureba kandi ese ubona upima ibiro bingahe? Ahubwo Se ubona se upima ubyibushye ukagira ngo bingahe? Ngaho renga. Byonyine no kuba mbyibushye. Kabi kabi nyamunka bare mu nkari z'abatwa, renga hano. Ariko muze, njye ibintu by'ubu ntangiriye aha ngaha. Umvogerera urugo wa mbwa we nkandi. Hasi urugo rwawe naruvogereye ne muze? Eh, uvuze ngo iki? Naruvogereye. Dore ngo kirahomba gusa, amakuru yawe ndayafite. Umva, umva, harya ngo urashaka iki? Ariko se ariko se Ngo muze urashaka iki? None ushaka no niyo mpamvu ntangiriye aha ngaha Nakurahira mu rwa gashyamba. mwiza, none iyi nkoni se nyitwarira ubusa? Niyo mpamvu ntangiriye aha mu gashyamba. Ngambwira ibyo njya numva, sinshaka amatiku. Ngo urashaka ngo umukobwa ngo wanjye, eh, amaze kwiga, ari muri kaminuza, amafaranga narishyuye, none yarahongoje kumwitendekaho. Umukobwa wanjye ni mutumwe, wumva? Ariko nubwo yaba zaba ebyiri sinagushyingira. Ase muze, ntabwo ejo bundi ari wowe wari uri kumbwira ngo kubera iki ngo ntari gushaka? None umukobwa wawe niba dukundana. None se umuntu akubwiye ngo kuki udashaka, ujya gushaka mu rugo rwe? Jya ushaka abo mureshya, uranyumva? Shaka uzajya kwa bene wanyu hariya, njye nta mukobwa Ase muze, nguhaye. Iyo uvuze ngo aho tureshya koko. Ese ubona ndeshya nawe? Mbese singusumba? Mu nka se? Se mu nka. Iwanyu murabugariza kibando, nta n'ihene. None urashaka umwana wanjye azarwara ubworo? Dore Ase ubwo wahishije uri muze, muzima. Izo nka zose ufite ntago ari muzehe wawe wakuzituriye ataritahira. Umva nkubwire, umva nkubwire, Florence nimburi na Francine nimburi nande, hari inyama idasangirwa kuri Claude ho. Rero akarerembera amaso ajya ni ay'umutubu. Niba nanjye ndayafite meza, ni nayo yakuriye Claude. Aya yanjye rero, Claude ubundi akunda n'utwiso dutoya. Reka nkubwire wa mukobwa we, sibyo? So ashatse ko duhangana kuri Claude, njyewe Fofo ndahari, sibyo? Uranyumva neza? Claude n'ubundi arankunda. Wowe rero sinzi. Ngo mama yarabyaye abyara umukobwa, mama Florence abyara indaya. Ariko se reka mubaze, wahesheje mama wawe Asa ninjye icyubahiro? nawe ndaya ninde yirwa Wahesheje mama wawe ushaka? icyubahiro? Ubu se urabona Uba nambaye wabujije. nkawe wakubahirije n'umuco nyarwanda? Wibwira yuko izo ngutu arizo zanakurura Claude? Wazibonye? Ubu se intege zanjye urazizi? Ariko reba ako wambare ukandekera umugabo. Basi ngewe ngusabye imbabazi. Ese umugabo? Ngewe Mahoro ngusabye imbabazi, ndekera umugabo. Si umugabo ugira uruganda rucura abagabo ku Wagiye buryo ukajya uvuga ngo i umugabo Kigali, ni uwawe Uretse cyangwa? nkubwire, wajya ukajya i Kigali ko utazabura y'abagabo, Ahubwo se ukandekera Claude koko. Ahubwo se chérie, ko wowe uri hano, sibyo? Nta kuntu wakitonda? Uri mwiza, uteye neza, nta kibazo ufite, wiyitayeho, wabona umusore mwiza ugukunda, Ubu waragenda i ukandekera Kigali, Claude. uragenda ujya mu bagabo b'abandi, abagore baragukubita. Harya nta n'inkovu ufite ra? Abagore bakuzengereje, utureka njye kwa Claude mu cyaro batarabimenya. Uzuzanye n'uburozi urabwisiga, niyo mpamvu Claude adashaka no kumvugisha. Wambabariye ko, wambabariye ko nkwinginga. Wasoje kuvuga? Wasoje kuvuga? Naciye bugufi, mbabarira tuganire. Ntabwo nshaka amahane kuko nagukubita. Ese ukubita ndi? N'iwanyu bakureba bakakuyoberwa. Oya, n'amahane ntushaka kuyazana. Ariko nyumvira nk'ibyo uri kumwitura. Ubuse ndabimwituye, urashaka harya ngo ndera? Nzi niba umukobwa wawe dukundana. Nta mikundire yawe sha. Yewe, dufite abantu dukundana bazi wanjye na mama. Ugenda nabi agenda ka kandi awe. Njyewe ntabwo. Dore nkugire inama, jya uhina ipantaro ubone uko wihuta. Uri kunyumva sha? Jya uhina ipantaro ubone uko wihuta, nahe by'umukobwa. Muze mva rero nkubwire, sibyo? Mbwira. Ibyo wigira byose, umukobwa wawe turakundana, tumaze n'igihe dukundana. Ibyo wigira byose rero n'ubundi tuzabana. Ubyange ubyemere, n'ubundi tuzabana. Ndabyanze, ndabyanze. Nanjye ndakubwira ngo tuzabana. Nagiye kwa muganga kumupimisha ngo ndebe ko wamuteye inda, ntayo. Maze umwari ntawe nguhaye. Uraseka, urase nzagusangeyo. None reka narakubwire muzehe, sibyo? Tubyumvikane rwose muzehe, reka ibintu tubitware ku neza. Wari kumbwira ngo washatse ufite imyaka 20 n'ingahe, n'umwe n'itatu, sibyo? Uri kumbwira ngo ndabura iki? None umukobwa wawe buriya nuko cyagiye nabikubwiye, twarakundanaga, ava hano ajya n'i Kigali kwiga, twarakundanaga. None wowe utangiye kuzanamo ibibazo bindi. None se sha, ni gute wamwihererana utabanje kubwira ababyeyi be? None se ahubwo kuki batabibabwiye kandi ari we ugomba kubanza kubibabwira? So na papa wawe uriya uzamubwira amateka yanjye nawe. Nigeze kumukubita icyuya kimubiriraho. Rero ubu ngubu duhuye ndi mu mwuka. Ubutaha ninongera kumenya ko wagiye kwa Claude, Reka nkubwire noneho, nkubwize ukuri. Claude nanjye, sibyo, tumeze gutya, ntaho duteze gushwanira, waba uhari waba Ese udahari. Wari uzi ko uburozi bugira garantie? Wari ubizi? Chérie, nta burozi nisize. Ntabwo ndi chérie wawe. Urumva? Dore ndaya muri n'abatinganyi mu izina rya Yesu. Eh, mahoro. Ntabwo ndi chérie Ngaho reka wawe. mvuge mahoro, Eh, nitwa kuko Mahoro. Eh, mahoro. Gati kateretswe Sibyo? n'Imana. Wongeye kaba karateretswe nande, sibyo? Ariko disi nta isoni ugira. Uzi ko wakuyeho genda, bavuga ngo bakuye akantuze kuntuze, wakuyeho neza. Noneho uri na proud y'uburozi bwawe. Uzi ko ubu ugiye no kujya utwara abagabo b'abantu Ese bubatse? Wazambwiye nkakurangira aho bacuruza ubwo burozi kugira ngo Ntabwo bwisige nkeneye kugira ngo uburozi. butware abagabo b'abantu. Urukundo ruratsinda, iteka ruzatsinda. Okay, ngaho reka dutegereze turebe nimba urwaye na Claude ruzatsinda. Yego, ruzatsinda Icyo nzi cyane. cyo, Claude ni uwanjye. N'ejo bundi tuzagutumira mu bukwe. Uriteguye? Uriteguye? Uzananyambarira. Ndakeka nta kindi nsigaje Ngaca aho kubwira ugenda. nawe. Nyine aca aho ugenda. Ndaca wonyine, uzahamagara ikintu. Ngagenda, umuhanda mwiza. Ndakwiyana. Umuhanda mwiza wabita. Umva, ndakwiyana. Rero muzehe, reka nanigendere, wikomeza kumfatira umwanya. Umukobwa wawe byange bipfuke bigire gute, nta gihindura gahunda zacu. None se sha, uzarongora umuntu utazajya iwabo? We ntuzampingukire mu rugo, ibyo nkubwiye. Urugo rwawe uzarugumane, tuzakora urwacu. Yewe, ni ari ubworo bwo harya mwa mukaru, mwa mukaru sha, urakinisha umuntu umenyereye kwinywera agashyushyu. Muzehe, genda. Genda, dore duhuriye mu nzira nawe, genda. Umva sha, narakwiyamye, nongere nzagusanga mu rugo rwanjye, nzakuvunira umuheto. Urugo rwawe ntabwo nzazamo, ngaho ugenda. Ese uranyuhura wanzanye wambwawe? Dore uko kireba, do do, maze iyo bajya gukora ishyano urahumbaguza ukagira ngo watokowe. Eh? Ndakwiyamye. Muzehe, sinsanzwe nkubaha. Ureke kunyubaha. Sinsanzwe Njye nkubaha. ndakwiyamye, sinza aho nzabasanga Kandi urumva hose. nyine Haba ari ndakubaha. nk'aha Noneho duhuriye. ndakubaha nka databuka, sinkubaha. Oya, ntabwo ndisohoka. Nabasanga bene aha, nabasanga hehe, nzabahondagura mwembi kugira ngo mumenye ukuri aho guherereye. Uranyumva sha? Mute, mbwira ukuntu wagiye kwiyahura. Eh, wiyahuye wabuze iki mwana wa? Sinakubwiye ko nzakuba hafi? Ntabwo nabikubwiye yuko icyo uzajya ubura uzajya umpamagara, nkaba ntakigukorera cyangwa nkagufasha? Wagiye kwiyahura ute koko? Eh, siko biteye agahinda. Wiyahuye wabuze iki? Sinakubwiye igihe cyose? Uzankenerera nzakuba hafi, igihe cyose uzagirira ikibazo nzakuba hafi. Si ubwo ubundi ko nduzi yacungutse nturi mu kubyara? Hagiye nyine ibintu bikurenga ukumva urarutwa nk'uwapfuye, kuko uguma ndushya mama ndwana nawe. Ubwo rero nyine mumbabarire n'Imana imbabarire. Ukuri kwiyahura ni bibi cyane, ntuzongere no gutekereza icyo kintu. Umbwire icyo ukeneye, umbwire icyo ubuze, yewe ndagufasha cyane. Si ubundi ntabwo igihe cyo kujya kwarama cyari kigeze. Ndabona yashungutse cyane. Ese nta naho ubabara basi? Ntabwo ubabara n'aha mu izosi? Si ubwo wari wimanutse ute mukobwa? Wabigenje ute koko? Yego abantu ni abandi mwana, nta kuntu wari kujya kwiyahura kandi twese turahari, sibyo? Wabitekereje ute koko? Wabikuye mama wawe ko ntacyo atagukorera? Ni kubizi ariko niko mbizi nyine, mbona ari umubyeyi muzima. Yego sinagira nyine sinamurenganya, ariko ubwanjye njye nari naniwe pe. Yego kandi Mana urabigera nyine nkumva nta imbaraga zancanye z'umutima pe. Rero numvaga nshaka kureka kubera umutwaro abantu. Ariko nyine oya humura turahari, ni ukuri ntugire ikibazo. Isaha ku isaha umpamagaye naza, n'ubu nkuri hafi umpamagaye naza. Ariko ndabona inda yashungutse cyane. Kuriya n'ibiriya bibazo mazemo mwanya. Ariko se ntaho ubabara? Ntabwo wikubise hasi ni umugongo ni yazima. Ni mu izosi ndi kubabara. Ahangaha nyine umuntu ashobora kugukandira, noneho ni imitsi yagiye yikanga, noneho bikongera ukaba muzima. Yego se nyine hari n'utuntu turi kundya, ariko reka ubwo ni ukubera ibyo ngibyo. None ko turi kurya ndagira ngo ngabebe ndumva nahiye. Gushya ni ibiki? Ubu nta wakujyana kwa muganga, nta kintu wumva kikurya, nta n'ibimenyetso wabonye? Oya nta kibazo. Nta bimenyetso? Nta kibazo, yicarire pe. Yicarire. Ariko mu maso biragaragara. Umbabarire. Tuba tubizi abantu bakuru ni ukuri. Urumva nta kibazo, inda ntacyo yabaye. Oya ndi kuribwa bisanzwe, ni biriya bintu nari ndimo. Ariko leta bishira. Reka nicare nimba nta kibazo tube twiganirira. None se abantu benshi babimenye ko nagiye? Benshi babimenye, mu muhanda barimo baragenda babivuga ngo warigiye kwiyahura. Mwana wanjye uriyahuzwa n'iki ko tukuri hafi, humura. Ntawe udakubagana mwana wanjye, jya wihangana, ariko tukuri hafi. Babitewe n'iki koko? Nyine nk'uko nabikubwiye. Yego. Byari bindenze. Ariko nyine ubu nibwo ngari ubwenge, nibuka ko ngomba kubaho kubera umwana wanjye. Umwana yakoze kuba wenda. Kandi uyu mwana azakubera umwana muzima. Yego. Imana nawe iguhe umugisha ko uje kundeba. Ariko urabona nakubura hafi koko nk'umubyeyi wawe. Nanjye ntabwo ushobora kumva hari ikigukomanganyije ngo nanjye ntuze, ndumva nta mahoro naba afite. Yego humura. Yewe nuko nyine mama. Yewe abandi se bameze bate mu rugo? Abandi bari aho pe. Gusa bumvise twumvise icyo kibazo mpita mubangana, mpita nza kukureba. Yego rero ngiye kuba ndyamyeho, ndumva nameze neza. Ariko nta kindi wabaye? Oya oya nta kindi. Ngaho uburyamye gatoya. Ubwo ngubwo nawe unsuriza abandi pe. Imana iguhe umugisha. Reka mbe nigendeye. Nsuriza abandi tate. Nugira ikibazo umpamagare. Yego. Ngaho buryamye wirire. Yego murakoze. Yo. Yo nubwo mubwiye ariko ndi kubabara. Gute? Oui. Ntabwo arapfa. Sinabikubwira ukavuga ngo ni amagambo yanjye. Urabona atarapfuye. Mute wari wiyahuye utariye bya biryo byaraye. No kuntu wambwiye ngo uriya Urusubira mu kazi. Mute nibyo koko wari wiyahuye. Mbwira impamvu wari wiyahuye. Mute mbwira impamvu wari wiyahuye. Nshaka gukomeza kubera umutwaro. Mute ntabwo uri umutwaro. Akira. Mwaduce usigiremo. Dore ra. Ese wowe ubundi uzana igikombe. Genda uzane igikombe. Yo. Sanga muyabantu. Oui, c'est mon mari. Yo. Oui. Oui. Mute. Oui. Yo. Yo. Vi! Bizi wowe! Ngwino hano! Oui. None se? By'amazi wubiretse ibyo. Umugongo. Umugongo. Mute. Maze ninywera amazi mfite icyaka. Nese mute. Mute. Mute ibi bintu bikoreye iki? Sinakubwiye. Papa mumbabarire. Ese ngo byari byancanze. Reka umutuzi ko wari utwaye ubuzima bwawe, utwaye n'ubw'uyu mwana utwite. Ubu nyine nanjye wari utwaye ubuzima bw'abantu babiri. Nyine nawe reba ukuntu biriya byagenze, ukuntu wangenje. Mute wari ugiye kunsiga. Ukuntu wari ugiye kwiyahura utogeje ibyombo nibyo byari bimbabaje. Wakibwa we. Umva ikiba kibabaje bizi. Mutumabare ntihongere gutekereza gutya. Wowe kuyana amazi. Koze igikombe. Sinari wabyanze ngo ni amagambo yanjye. Nzajya mvuga ibintu wange kubyumva ni akazi kawe. Yarapfuye nyine. Ngo basi mumvore nukuri. Ubu ndumva aribwo ngari ubwenge nanjye ndi kwigayo. Ese Roga washatse inkoni ukamukubita ko numvise bavuga ngo umuntu we yawe baramukubita. Nyumvira kandi kino nacyo batambabaye. Ese wowe urabona Mutesi ari umuntu wo gukubitwa? Kandi niko bavuze. Ahubwo wakubita yakubita mwebwe. Siko bavuze se ngo cyanuze cyiyahura ngo baragikubise cya kazungu. Yakubita mwebwe. Karame. Uramubabariye se basi. Ibyo byihoreye twakubabariye. Ahubwo tumujyane mu nzu. Mujyane mu nzu. Ujye buretse ndi kubabara. Ndi kubabara. Mfatira mu mugongo. Weekend. Buhoro buhoro buhoro. Mute. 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 Yo, ikintu kiri kurya. Ndagabaga umukecuru. Umukecuru arareba. Kiri kurya he Mute? Mute. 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 Munda we, munda. Munda. Yo. Tujyane kwa muganga. Mute. Oya. Mute. Mute. Yo, amagurutse. Yo. Mama iwe. Yo. Iwe. Bizi we yo. Mute. Oui. Oui. Yo. Mujyane mu nzu. Mama iwe yo. Kwinyarira. Mama iwe mumumagare mama. Duhamagara umukecuru. Oyo ma.